nibwo bampamagaye barambwira bati abaganga baje gufata madamu wawe batubwira yuko ameze nabi batariko batubwiye ko hari icyo bagiye kumukorera bareta bamutugarurira batubutwe twasigaranye n'abana gusa n'abahungu n'abakobwa ni umuhungu n'umukobwa yego rumvishije ubwo baba bumfashe nshaka icyo gukora ndakibura kuko barambwiye bati icyo bamujyaniye batubwiye ko ari kuva cyane avuga bati twebwe twashatse kwinjiramo umuganga wari urimo aratwirukana biba ngombwa ko dusohoka dutegerereza hanze ati ubwo rero igihe nari umwe muri bo ati igihe nari nsubiyemo nibwo arembuje muganga atambutse aramubwira ati muganda kuva ngo nta n'ibyo bari bigeze babona akimara kubabwira ngo ari kuva bamujyanye yarangije gukonja yanegekaye amaraso yavuye ari gutemba no hasi barabimbwiye numva ni ibintu bindenze cyane bibaye nka saa tatu z'ijoro hafi saa yine abari bamurwaje nibwo bambwiye bati rero madamu wavuyemo umwuka nta kundi byagenda numvise mbaye nk'umusazi abarapfuye madamu wanjye abanshitse acyo komera yesi rero ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri hatandukanye ku isi ibintu bimeze neza ko bitameze neza ndamukomeza mubwira nti ihangane kandi wumve yuko ku isi bibaho uyu munsi umuntu aba ari mu bihe byiza nta kibazo ejo
ubuzima bukadutungura bigahinduka niyo si nibwo buzima tubamo ntugatekereze ko ari wowe wenyine hari nabandi hari nabandi ikindi kandi ujye usubiza amaso inyuma urebe aho uvuye cyangwa aho wavuye urebe ibyo wanyuzemo bikomeye watsinze urushaho gushimira Imana ibyo ngibyo uri kunyuramo nabyo umve yuko igihe kizagera ukabitsinda nibi nagutsinda kandi uzashimira Imana tujye dushima mu byiza no mu bibi uyu munsi twagiye mu majyaruguru y'u Rwanda ngira ngo ni mu Kinigi turi mu karere ka Musanze turaza kumenya neza aho turi uko hitwa izina ry'umudugudu n'akagari nibwo nkihagera twagiye gusura uyu mugabo mwabonye kuri kamera cyangwa mubona yahuye n'ikibazo gikomeye ikibazo kiremereye ndi umugabo ndabyumva namwe muri mwebwe abakuru by'umwihariko umuntu abyumva kurushaho simuzi n'ubwa mbere mpuye nawe nohererejwe amafoto ye n'abantu bakurikiza Zimbi TV bamwe barabizi abagiye bayanyoherereza bambwira ikibazo yahuye nacyo mu buryo butunguranye cyane yarabanje akora impanuka ya moto habuze gato ngo ubuzima bwe bugende hanyuma haciyemo iminsi mike cyane barirwa ku ntoki umugore we ajya kwa muganga kuri hopitali ya Ruhengeri yitegura kwibaruka hanyuma mu gihe ari kwibaruka abana babiri b'impanga nyagasana aramuhamagara aramwisubiza mu buryo bubabaje cyane mu buryo bugoye cyane uyu mugabo ubasigaranye abana babiri b'impanga batoya b'icyumweru kimwe urumva ukuntu bimuremereye yari umumotari wevuze mu kazi kahagaze agiye kwita ku babebe akora haba biraho umugore n'umugabo niwe tugiye kuganira nawe twumve histoire ye uko byamugendekeye hanyuma mu badukurikira nzi neza ko muri benshi cyane murenga 2021 na kimwe ngira ngo bivuze ngo ntago tuzaburamo umuntu umwe babiri batatu biyemeza gufatanya nawe urugendo rwo kurera abana sigaranye ntabwo byoroshye ariko araza kwihangana tuganire reka tutangire tukwihanganisha kandi komeza ukomere sibyo saha murakoze kuva ejo narakubwiye ntikomeza wihangane nubwo wenda tutaziranye nge narakwibwiye amazina yanjye nkorera YouTube channel yitwa Isimbi TV ikora ibiganiro by'umwihariko byibanda ku buzima tukagiramo igice cyo gukora inkuru zimwe na zimwe zifasha abantu kandi nkeka ko nta muntu turanyuza hano utarabonye ubufasha bwabo bw'amafaranga bwabo bw'amasengesho bwabo bw'abantu baza bakakubera abanyamuryango kandi nicyo kintu nkeka ko abanyarwanda twagombye kuba dufashanya cyangwa dushyigikiranamo ibyo udashoboye mbishoboye nkabikora ibyo ntashoboye bishoboye ukabikora mu gihe ubabaye nishimye nkaguhumuriza gutyo gutyo nicyo kintu cyangwa niwo murongo tugenderamo hariya ku Rwanda murajya muhabona hari umumama uhari umukecuru wacu ni mama we ubwo niwe muri iki gihe uri kumufasha kuba yakwita kuri abo babebe babiri reka tugusabe ko wibwira abantu yego murakoze amazina yanjye nitwa Ntawiheba Isaac haba naravukiye mu karere ka Nyabihu umurenge wa Rurembo mudugudu wa Murambi i Nyabihu mukecuru yitwa nde mukecuru wanjye wawe yitwa Mukandoti ya Ferenade papa wanjye nubwo ya atakiriho yava mu bibiri yitwaga Bitankwe Jonathan abo akaba aribo babyeyi banjye hano twagusuye hitwa hehe aha mwansuye ni mu karere ka Musanze umurenge wa Cyuve akagari ka Kabeza umudugudu wa Karenzi yego mu mudugudu wa Karenzi muri Musanze muri Cyuve niho turi uyu munsi nka Isimbi TV nifuza ko muza gutega amatwi uyu mugabo tukamufasha muri uru rugendo atangiye rutoroshye na gatoya ibikomere biracyari bibisi yaba ibyo ku mubiri nabibabwiye yakoze impanuka ndetse n'ibyo ku mutima nyuma y'uko mu minsi mike ibarirwa ku ntoki ishize umugore we yitabye Imana aguye ku iseta arimo arabyara ni ikintu kibabaje cyane kandi giteye agahinda umubyeyi abyumva vuba niyo mpamvu nanjye nafashe urugendo
ruvi Kigali natse modoka ndaza ntabwo ari uko nari imbazi ntabwo ari uko wenda rimwe bwo mfite ikibazo gikomeye kurusha abandi ahubwo niko akundi Imana ikuyobora hane kavuga iti umva ikibazo cy'uyu muntu niyo mpamvu nsabye abadukurikiye ko badutega amatwi bagutega amatwi bakumva ikibazo wagize bakumva ubuzima urimo bakumva ko byakugendekeye hanyuma turebe ko tuzajya tubona amata y'abana dushobora kubonamo umuntu wemera kuzajya bishyurira ishuri dushobora kubonamo uzajya bakamishiriza dushobora kubonamo ingeri zitandukanye abazaza kugusura kandi nzi neza ko bizashoboka yego siko bimeze yego tubwire rero uko byagenze wenda reka duhere uva inyabihu uza gushakira hano ubuzima mu mujyi wa Musanze waje nahanga haryari naje naha nkirangiza amashuri ya primaire hari muri 2007 2007 ngo urangije primaire birikana ngo nari ndangije primaire zinaha mu buryo bw'ibiraka bwo gushakisha ubuzima nagiye nkora kuko nta andi mashuri nari mfite urumva ubuzima bwari ubwo gutangirira hasi cyane kandi hagoye ngiye nkora imirimo itandukanye rero hamwe nakoraga mu ruganda rukora imikati mbese primaire ngusubije inyuma gatoya harya wambwiye ko amazina yombi ari Ntawiheba Isaac izina ryawe rya mbere rero rifite ikintu gikomeye risobanuye Ntawiheba urumva ikintu bivuze buriya mukecuru ari kwita ahisa ndeba buriya ushobora gusanga ni wa mugambi w'Imana Ntawiheba ni ukuvuga ngo niwiheba uribura niwibura biraza kuba bibi iryo zina ryawe rero reka rigukomeza niyo mpamvu ndikubajije sibyo iri zina wumve yuko ari ryo muntu ni ryo wowe Ntawiheba kandi niwiheba byagenze gute kugira ngo uve muri primaire uhite uza mu mujyi donc udize gushaka ubuzima habuze iki ngukomeze secondaire kuvuga ngo urabona kubera ko twari dufite umubyeyi umwe ariyo mukecuru atwitagaho kandi n'ubuzima bwo kuba yatubonera uburyo bwo kutwishyurira amashuri budashoboka ubwo rero mbona umwanzuro usigaye kubera ko kutwishyurira secondaire bitashobokaga nabonye umwanzuro wari usigaye ari uwo gushakisha uburyo nabaho ugafata umwanzuro nk'umusore rero ugashakisha amakuru y'abandi basore bagenzi banjye aho bajya gushakira ubuzima nawe ujyayo nanjye ubwo niko nerekeje inaha nzanwa n'umuvandimwe umwe nje kumucururiza mitiyu mukecuru sibwo yarabyumvaga mukecuru ntabwo yabyumvaga ntabwo yabyumvaga kubera ko yumvaga ko nabana nawe hamufasha kuba mu rugo ariko nanjye ugiye ubana n'abandi burungano hari igihe bakoreka bati twebwe aha twagiye aha kandi twaje dushobora kugura ihene ndati njye nagiye aha naje kandi nashoboye kugura intama nanjye rero ni muri ubwo buryo nabuze ntereka mpaguruke ngende wende ejo nanjye nshobora kuza nkagira icyo nshobora kwikorera ntabwo naje n'aha rero nteganya kuzahaba cyangwa si kuzahatinda igihe kirekire cyokoze uko iminsi yagiye ishira nagiye numva ko ari ngombwa ko ngomba kuba inaha kubera ko ubuzima rutangiye kubona bukunda ubuzima bwawe butangiye gukunda icyo gihe naraje nkorera 800 ku kwezi ngafatanya n'abandi basore tugakodesha inzu yo kubamo tukanayahahamo 800 ku kwezi ukayakorera ugahahamo aho ni 2007 turakomeza tugeze hafi muri 2010 hafi 2012 nibwo nabonye akazi ko gukora mu kigo cya Isa Ruhengeri nteka mu gikoni icyo gihe naho nahakoze igihe kirekire cyo kozeho baduhembaga 15,000 wari wazamutse mu ntera urumva amafaranga yari atangiye kuboneka abantu bize muri Isa Ruhengeri rero nzi neza ko abenshi bakomeye dore nguyu Isaac cyangwa Isaac ewe turi kuganira nawe kandi yahuye n'ikibazo nifuza ko abo ngabo nabo baza kugira icyo batekereza ubwo hasigaye mu gihe nigaga muri Isa Ruhengeri nibwo natekereje ndavuga nti ariko maze muri uyu mujyi igihe
kandi amafaranga tubona ni make ariko dushobora kwishyura inzu yo kubamo dushobora kubona ibyo guhaha reka nshakisha uburyo kinashaka perimi nibwo nagiye kuyandikisha muri otoye kore yitwa Gradiference ukorera 15 ku kwezi nkorera 15 ku kwezi ubwo muri ubwo buzima nkajya mva ku kazi kubera ko nakoraga nijoro ku manywa nkajya kwiga amategeko y'umuhanda ntabwo byahise binyorohera ko byantwaye hafi imyaka 3 nkora bikanga cyokoze by'amahirwe mba mbonye provisoire mbonye provisoire rero ndavuga nti buriya ko biri kose ubuzima buzahinduka birakomeza biba bigeze mu 2014 2014 hafi nko mu kwezi kwa mbere wari cyo mu kwiziniye ico gihe nari nkiri mu kwiziniye nibwo nabonye kategori nashatse kategori icyo gihe mba ndayibonye ngo numva ni amahirwe numva nageze mu rundi rwego rukomeye cyane nta wundi buryo ndi mfite bwo kuba nabona moto yo gutwara kandi naho numvaga ngikomeje kuhaba kuko nta yindi sapoti yindi nari mfite umuryango wanjye wari umuryango uciriritse cyane kugira ngo babone ikintu batanga mbe nabona moto yo gutwara ntago byari ibintu bishoboka kandi nanjye muri ubwo bushobozi buke nakoreraga urabona uyu yari umukecuru nakoresha uko nshoboye kose nkamufasha ubwo rero urumva ntago byari ibintu byiyoroheje cyane yego cyakoze nashatse amafaranga bigeze nko mu kwezi ico gihe hari nko mu kwezi kwa mbere bigeze nko mu kwezi kwa kane abantu bandangiraga koperative abandi bativayo muri aka gakoperative tuzajya dukoteza amafaranga cyokoze icyo turakora turaguheraho ufatura uwa mbere urebe ko washakisha akamoto gakiriritse nawe uze mu muhanda ni muri ubwo buryo ninjiye mu muhanda bampa 1500 icyo gihe nahise ngura akamoto umuntu yari yarakaguze agaparikiwe mu rugo gasa nk'aho yagafashe nabi katameze neza kadafite ubuzima nta cyangombwa gafite karambitse aho mu rugo moto naragenda yifata muhe 1400 yego 1400 ndongera ndaza nshaka ibyangombwa ningera no muri koperative cyagiye kujya muri koperative bakwemeraga kuba utanze igice hasigaye ugatangira ugakora ngo ntangira gukora muri ubwo buryo birakomeza ubwo watangiye icyo gihe ukorera kuri moto yawe ishaje natangiye nkorera kuri moto yanjye nubwo yari ishaje ubwo mbona ubuzima noneho busa nk'aho butangiye guhinduka cyokoze muri icyo gihe cyose nabaga aho muri Saro Hengere nari mfite na fiance ari we uyu mudamu wanjye waruhutse Nyirarukundo Florence maze kubona kuko nawe yari imfubyi aba mu nzu wenyine murumuna we hari undi mu mama wari waramufasha murera kubera ko nabo bari barasigaye ari imfubyi ari batatu musaza we nawe hari undi muntu wamufasha murera ubwo asigaye mu nzu wenyine nibwo twafashe icyemezo cyo guhita tubana tubibyira ababyeyi nawe abibyira abavandimwe be icyo gihe mu kwa kane kwa 2014 duhita tubana nta kundi guca ku ruhande 2014 fiance wawe wari imfubyi mwafashe umwanzuro wo kwihuza mukora urugo dukora urugo ubuzima burakomeza abaraza aramfasha turafashanya icyo gihe twari turi mu bukode bigeze mu 2018 nibwo twaje dushaka akabanza urabona kano ni akabanza gato cyane ko mu mujyi ni gato cyane ahubwo hano hari mu cyaro nta muntu uraza kuhatura ari mu bitari turaza
tukagura amafaranga 500,000. Hano hari amashyamba donc hano hari mu ishyamba nta muntu wahageraga nta n'umuntu wari uhatoye no kubaka ntago byasabaga ibintu bikomeye wagenda ku murenge baguhe cyangwa mwo cyo kuko hari mu cyaro turazanje n'umudamu turafatanya turubaka urabona kugeza ubu ngubu twafatanyaga urabona aho inzu yari igeze yari itaruzura bigeze rero muri iki gihe muri uyu mwaka ariwo turimo wa 2022 wenda utaragera aho ngaho Isaac yego aka kantu wubatsemo ukagura wowe na madamu mwari mubanye gute mwari mufite iyihe vision ese wumvaga atekereza ibiki ku hazaza hawe nawe mumaze kwibaruka umwana wa mbere donc mbere yuko apfa hari umwana wa mbere mwari mwabanje kubyara wumvaga atekereza ibiki imishinga yo gukoya bitekereza cyangwa ko yarebaga imbere hawe nawe nawe yari bimeze gute no kuvuga ngo madamu tutari twaza kubaka hano twabyaye umwana w'umukobwa wa mbere wenda abo twari duturanye mbere barabyuka yitwaga umutoni wa Segororeye cyokoze yaje nayo kwitaba Imana afite umwaka n'igice hafi imyaka 2 olala mbere donc imfura yari yayitahiye yari yaritahiye ubwo rero nyuma yaho nibwo twaje kubyara undi mwana w'umuhongo ariwe witwa Iganze Link Arsene kuvuga ngo muri twamubyaye ari mu kwezi kwa 7 kubera ko two ubukode butari butworoheye mu kwezi kwa 8 duhita twemukira muri iyo nzu kiri nkarakara hano hasi ari amabuye n'amadirisha n'inzugi hari mu rugi rumwe gusa ko yarambyiraga ati ko byagenda kose reka dufatanye dushire hamwe turebe ko natwe kuko nuvuga ngo dushakana twashakanye nk'abantu babakene twese nta kindi twari dufite cyo guheraho uretse amaboko yacu nawe rero yakoresha uko ashoboye kose imbaraga ze zose akagenda hari amuregoye ko hari umumama wamutezaga aho yacururizaga akamuteza impande ye akatandika uturondoni tukabasha kumuhesha amafaranga Royiko ni iki Goyiko isoko ry'imyenda rya Musanze okay. hari umubyeyi rero wari wamubyate ujyuza urangure tuno dutenge tw'abadamu twita uturondoni ujye udutandika uruhande rwanjye nawe ubone ibirayi ubone hese abone n'ibirayi ngo nubwo buzima twari tubayemo kugeza ejo bundi atashye yego ejo bundi nkuko natangiye mbibabwira ni mu mpera z'ukwezi nibwo uyu muryango wagize ibyago bikurikiranye byatangiriye kumanuka uyu mugabo wari umumotari wakoraga akazi k'umumotari yagize yayikoreye hano mu mujyi yayikoreye hepfo mu mujyi wa Musanze byagenze gute donc waguye hasi bitunguranye baragonzwe impanuka yagenze gute ku giti cyawe kuvuga ngo habaye ku tariki 17 z'ukwezi kwa 8 cyo gihe mvura yari yiriwe igwa cyane ndabyibuka nanjye nari niriwe hari mu rugo kubera ko madamu yaratwite mfite imbaraga nkeya mbonye mvura igiye kuba nyinshi navuga ntereka nyaruke ngere mu rugo ndebe ko hari ibyo naba mufashe umunsi ndaza twirwana hano mu rugo ndiko mufashe imirimo yari afite ikomeye umuntu wari ufite intege nkeya bibaye nka 11 ndavuga nti ubwo amasaha akoze reka nanjye njya mu muhanda ndebe ko byibuze wenda nagira icyo ntahana kuko hano mu mujyi nta murima tuba dufite nta kindi tuba dufite ku ruhande umuntu aba atunzwe no kugenda mu muhanda ugacuruza esanse ugakura hayo kurya wenda n'ayandi yagufasha mu buzima ubundi ubuzima bukabaho gutyo buri munsi umwaka ugashyira undi ugashyira nta zindi sapoti ziba ziri ku ruhande nta
kuko urabona tuba twaratotse kure nta yindi mirimo tuba dufite ku ruhande we ngo haravamo icyo gutunga umuryango abari mu muhanda tu nta n'imikino ugira iyo waturutse kuri ubugomba gukora cyane ubwo rero naragiye ngeze mu muhanda tambona umugenzi ari we wa mbere ndabyibuka tamujyana abantu baze mu mujyi wa Musanze ahantu bita Konkasere iyo ngeze Konkasere bita nzamuka ahantu bita Muretiro ndimo nzamuka hafi n'uruganda rwa Sotiru nagiye kubona mbone kamyo imbere yanjye yataye umuhanda iri kugendera mu mukono wanjye turinganiye uri imbere yayo ngende imbere yayo nzamuka nayo imanuka zino kamyo zitwara amasima zo muri Prime nashatse aho umungira ndahabura nshaka icyo gukora ndakibura cyakoze ngerageza gushaka kuva mu muhanda ariko kubera hari utuntu tuba twubatse kuri uriya muhanda dutandukanya abanyamaguru n'umuhanda kutwurira birananira kandi kamyo yamanukaga yihuta cyane ubwo iba yangezeho irankubita bitangwa hasi ubwo ibindi nabimenye nageze mu bitaro ntago nzi ukuntu nagezemo ntago naje kumenya nyuma ko ari abamama bagendaga mu muhanda bakantabariza kubera ko hari nijoro n'imvura iri kugwa barantabariza bahagarikani na Daihatsu yazamukaga ingeza ku bitaro bagushyize muri Daihatsu bageza ku bitaro bya Ruhengeri bitaro bya Ruhengeri binyitaho biba ngombwa yuko bansezerera baravuga bati dukurikije ukuntu umeze nubwo wacetse igufa ry'akaboko ukaba n'igufa ry'ukuguru uruhande rumwe naryo ryavunitse ariko ibyaba byiza ni uko wajya kurwarira mu rugo kubera ko utuye hafi ukazajyuza byibuze buri minsi itatu tukareba uko bimeze ukaza muri kontorore gusa ngo bansizeho uwo munsi sima ya mbere ndataha hari ku wa gatanu ndabyibuka bigeze ku wa mbere nsubira mu bitaro kuri ko muri kontorore mbonana na dogiteri dogiteri arambwira ati rero dukurikije ukuntu amagufa yacitse ibyiza ni uko twakohereza CHK nabyantera ngiye mu bushobozi bwanjye ntabwo nashobora kujya kwivuriza CHK ni kure nta mafaranga mfite mfite n'umudamu naniwe cyane nubwo nari ngiye kumusiga kujya CHK rero reba niba nta kindi gishobora gukorwa ntagiye CHK arambwira ati ikindi gishoboka ni ukuba twagushyiraho isima tugategereza ukwezi tukareba yuko hari icyahinduka ku kaguru cyane cyane ku kaboko kuko niko kangiritse cyane nanjye navuga nti nta kibazo bigerageze bwasigaye muganga aranyandikira ndagenda banshyiraho isima ndangije ndataha mu gihe rero nari ntegereje uko kwezi ko gusubira ku bitaro ndi hano mu rugo ntashobora kugira icyo nkora ntashobora no kwijyana hanze ari abavandimwe bamfasha gutya umaze koroherwa ubu gutya nsa nkaho nakize hano ari sima wambwiye wa yariri ku birenge ubu urabona yo ejo nagiye kubonana na dogiteri aravuga ati ukuguru kurukoroherwa isima yo ku kirenge nta mpamvu tutayikuraho ubu basha gushinga umva nta nubwo ukuguru kutaramenyera ariko urabona ubu ngubu mbasha kuguhagarara ku mbago nkaba natambuka wenda nkijyana hanze arambwira ati ariko ukuboko ko ntabwo imvune irahura ntabwo amagufa arahura reka dukomeze tugerageze isima yego mu gihe rero nari ndi hano mu rugo bibaye ku tariki 24 icyo genda byibuka hari ku wa mbere
barako madamu wanje ariwe nyarakondo Florence yarabonanye na docteur amubwira ko atwite impanga amuhana randevu amubwira ati iki gihe yarafite randevu hafi ya buri kwezi yo kujya kubonana na docteur kubera ko yari atwite impanga kandi akoregwa cesarienne yego bigeze kuwa mbere nsiga hano mu rugo cyakoze arambwira ati ndagiye ngiye ku bitaro dore ngusigiye umwana mutoya agiye ku ishuri umbabarire nubwo udashoboye kumuherekeza cyangwa se ngo ushobore kugira ibindi umukorera ujye ukurikirana umenye inzira ari kunyuramo umenye niba nta cyamutangira umenye ko yatashe umenye ko yariye umenye ko yariye umurikiranira umwana nta kindi ngusabye aho njyeweho ndagiye ubwo ibindi niba barangumana ndaguhamagara nkubwire ushaka abantu nyoherereza abo kundwaza nimba ndataka kandi nabwo ndaguhamagara nkubwire ngo nta kindi nashoboraga gukora uko sinashobora kugenda ngo ndamuherekeza yaragiye ageze hariya ku bitaro bya Ruhengeri baramubwira bati uyu munsi ntabwo utaha ahubwo tugiye kuguha ibitaro turabona abana baracuramye turebe ko ejo twagukorera yahise ampamagara ambwira ati ndaye ku bitaro nanjye bitandeba umuturanyi bitantuma no ku mugore wa mukuru wanjye kugira ngo bamusange mu bitaro baje kumuba hafi bibaye ku wa kabiri nka saa saba barampamagaye barambwira bati madamu wawe rero abaganga baje kumufata bagiye kumukorera ngo bari mu buribwe hano mu rugo nawe ngo njye nari nicaye hano mu rugo ntacyo nshobora gukora ngo wenda mbe namugeraho nta na kimwe muri icyo gihe bibaye hafi nka saa kumi hafi nka saa kumi n'imwe abari bamurwaje barampamagara barambwira bati madamu wawe batubwiye ko amaze kubyara impanga banamukuye muri sale dope bamuzanye muri sale y'indembe tuvuye kumureba abana bameze neza nawe tuvuganye nawe ubwo ndavuga nti ni byiza madamu mwaherukaga kuvugana ubwo ngubwo bagiye kumujyana ku iseta kuvugana igihe arampamagaye arambwiye ati ngiye kujya ku iseta ngo nicyo gihe twari duheruka kuvugana bibaye nko mu masaha moya z'ijoro nibwo bampamagaye barambwira bati abaganga baje gufata madamu wawe batubwira yuko ameze nabi batariko batubwiye ko hari icyo bagiye kumukorera bareta bamutugarurira batubu twe twasigaranye n'abana gusa n'abahungu n'abakobwa ni umuhungu n'umukobwa yego rumvishije ubwoba bumfashe nshaka icyo gukora ndakibura kuko barambwiye bati icyo bamujyaniye batubwiye ko ari kuva cyane se mwebwe nk'abantu bareba murwaje icyo gihe cyose amazaho hafi amasaha abiri arenga ntabwo mwabonaga ko ari kuva mwabonye ko afite ikibazo cyo kuva avuga bati twebwe twashatse kwinjiramo umuganga wari urimo aratwirukana
biba ngombwa ko dusohoka dutegerereza hanze ati ubwo rero igihe nari umwe muri bo ati igihe nari nsubiyemo nibwo arembuje muganga atambutse aramubwira ati mugande kuva ngo nta n'ibyo bari bigeze babona akimara kubabwira ngo ari kuva bamujyanye yarangije gukonja yanegekaye amaraso yavuye ari gutemba no hasi barabimbwiye numva ni ibintu bindenze cyane bibaye nka saa tatu z'ijoro hafi saa yine abari bamurwaje nibwo bambwiye bati rero madamu wavuyemo umwuka nta kundi byagenda bumvise mbaye nk'umusazi nshaka icyo gukora ndakibura kugenda muri iryo joro ntabishoboye kumugeraho ku bitaro ntabishoboye no guhagarara ntabyo nari nshoboye numva icyari kuba cyiza ari uko nari kwipfira nishwe n'irampanuka w'agasigara nshaka ikintu nakora ndakibura cyo koze muri iryo joro urabona umuhanda wacu ni mubi ntabwo nashobora guhamagara tagisi vuwatire ngo ibe yangeraho wenda njyane ku bitaro nta muvandimwe cyangwa se inshuti yashobora kuba yandepana ngo imfashe wenda asize n'imodoka ibe yanjyana mpagere muri iryo joro mu buribwe bukomeye umuntu umwe aravuze ati ngereka ngo ujyane kuri moto ntitaye ngo urukubabara mpakugeze kuko n'ubundi ndumva nta kindi gisigaye twakora naragiye ngera ku bitaro bibaye hafi saa tanu z'ijoro ndagenda nabwo nti ngewe mu nshakire dogiteri wamukoreye mvugane nawe barambwira bati umuntu wamukoreye ni umusipesiyalisite yatashye cyokoze yari ari kumwe n'undi mudogiteri aracyari hano reka tumuhamagare aze agusobanurire urupfu rwe ndagenda mpamaga dogiteri araza ndamubaza se urupfu rwa madamu wanjye nkawe wari uri kumukurikirana warubonye ute byagenze bite dogiteri arambwira ati rero madamu wawe twamubaze operasiyo yagenze neza urabona abana nta kibazo bafite nawe nta kibazo gikomeye yari afite ariko byaje kugera nyuma twari tuzi ko twamukuye muri sale tubona ari kuva ariko tuzi ko biri buze guhagarara bakurikirana se nibura ngo barebe uko ameze ni ukuvuga ngo nabaze none ko mwamukuye muri sale mubona ari kuva nta maraso mumuteye nta n'umuganga wo kumuhagarara hafi ibyo mwabikoreye iki we yaranshubije ngo ubundi umudamu wese yamaze kubyara arava tugategereza ko nyababyeyi yisubiranye atiwe rero nyababyeyi yanze kwisubiranya abyo si icya mbere cyo umuntu mwabonaga yabyaye abana babiri nyababyeyi yaragutse nta bundi butabazi mwashoboraga kumukorera mbere y'uko mumukura muri sale mwamubagiyemo mukamujyana hari arambwira ati icyakoze ikintu twakoze tumaze kubona avuye hariya twamujyanye turamubaga tumukuramo nyababyeyi kugira ngo natureke amaraso yahagarara ariko
biranga biranga ndareba nanye nk'umuntu bona ruburangare bageze nuko uvuga ngo babaza umuntu babonaga wenda marasa afite ari make sadahagije kuko niba umuntu yabyaye abana babiri ujya bayatakaje amaraso menshi cyane kandi niba barabonaga iyo nyababyeyi wenda bashobora kuyikuramo ikagira icyo umufasha barayikuriyemo kare ariko bo igihe cyo kubikora ibyo byose babikoze mpita gihe amaraso yarangije kumushiramo nayo bamuteye ntiyagira icyo amumarira barapfuye abarapfuye madamu wanjye abanshitsa cyo komera abansize mu majune n'agahinda gakomeye gira ngo ube warafatanije n'umuntu nta kintu mufite nta bundi buryo bwo kubaho mufite mwese mutunzwe no guca inshuro ntaho kuba mufite ujya mu mujyi umaze kubona aho guhenge ku musaya nk'aha nubwo hatuzuye ariko wenda utekereza ko niyo uraja gukora niba ari n'igihumbi uri buzane mushobora kugihaha iminsi ikiyongera ariko amahirwe ntabwo yansekeye ibyago byarangwiririye madamu wanjye abanshitse muri ubwo buryo umuntu wari umaze igihe hano mu rugo nanjye ntakora ndi gufashwa n'inshuti n'abavandimwe urumva no kumushingura byari ibintu bitiyoroheje birumvikana ubu icyo ndi kwibaza rero gikomeye Isaac hari abana babiri b'impanga umuhungu n'umukobwa mama wabazane turebe niba badasinziriye ariko niba badasinziriye ni akazi gakomeye ni ibintu bitiyoroheje na gatoya urumva biza ubu ngubu abameze gute bari kurerwa ubuhe buryo bari ku amatari kuboneka urumva nk'umumotari utaravukiye mu karere ka Musanze wavuye mu kandi karere ya Nyabihuri mu burengerazuba uburyo bwo kugira ngo bikunde baryame babone icyo bambara babone ayo mata nkeka ko ku cyumweru baba bakeneye amata yihariye bitandukanye na gutyo umuntu ajya muri karidze gukamisha litiro ya 300 nayo kuyabona ntibyoroshye ya 300 ubu uri kubigenza gute ni ukuvuga ngo abana bakimara gusigara bari abana babiri ntabwo kubabeshaho byoroshye abaganga bahise babashyira ku mata ari amata bita Fransare barambwira bati aya mata niyo y'impinja urabona igikombe kimwe kigura 13,000 barambwira bati aya mata niyo aba bana bagomba kuzajya barakoresha kugeza bageze amezi 6 bagatangira kubona imfashabere umuntu udakora umuntu utagira icyo yinjiza urabona kubona amata icyo gihe ku bitaro twakuyeho igikombe kimwe n'icyo bahise baduha ibitaro byabahaye igikombe kimwe uvuga ati mutahe mugende mugerageze yego bamaze kutuzanira baba bebe Imana ishimwe ko bafite ibyo kubafatiramo ariko nk'uko Isaac abivuze ntabwo byoroshye na mba nta kazi agira nta n'amafaranga 300 yinjiza ku munsi nta n'ibihumbi 500 yinjiza ku kwezi kubera yuko ndi umubyeyi ndagira amata nsiga y'abana ku giti cyanjye ariko nzi neza ko mu muryango mugari dufite ureba ibiganiro dukora ukurikira ibikorwa dusanzwe dukora ntabwo haburamo undi muntu wohereza amata y'abana kuko ni ikintu gikomeye ubuzima bw'abana buratureba Isaac ni umunyarwanda reka wenda na leta muri aka gace bagiye gushaka uburyo wenda bagufasha kuko ntibyoroshye na gatoya
tuboherereza amata imyambaro n'ibindi bitandukanye abazabishobora nababwira iki ndaza kubaha nimero y'uyu mugabo gusa kenshi ntabwo ibiri ku murongo ikindi kwano ranze y'u Rwanda muri diaspora by'umwihariko mujya mutubaza ngo ese uwo muntu ari kuri WhatsApp ese uwo muntu afite WhatsApp ko ntabonye WhatsApp iyo WhatsApp mwe mwihanganye nubishobora uhereza amafaranga telefone ye ni idaca mu wihangana hagaca nabonye ntarezo irimo bibahagije nange kuhagera byangoye byasabye ko mpamagara abantu bampamagaye bampuza nawe kugira ngo mpagere ugerageze uhereza amafaranga nibishaka bibe 2500 igiceri kijana ayo wohereza yariyo yose kugira ngo ututubebe tubone cyo kwifubika hano hantu harakonja cyane turi munsi neza n'ibirunga twe tugeze hano rero maratubwira ngo ubu ngubu biragoye cyane kuba mfite ababana babiri b'impanga nta namafaranga 300 ninjiza mu rugo ni ikibazo gikomeye nta umugore murabyumva ubu ngubu barimo bararira ntacyo gukora afite kubera yuko iyo ari umugore mwana karira muramubwira muti genda umuhibere genda inyuma mu gikaro umuhibere bigenzuko cyangwa se muhamata amata nayo ni ikibazo kuko igikombe kimwe kubana babiri ababyaye murabizi gishuri urimo urakireba Isaac yego ubu urumva biri urumva wakora iki urumva biri bugende gute vuga ngo ngiyewe aho bigeza ha none imbaraga zanjye zararangiye cyakoze hari abavandimwe abandi bantu bumvishije n'abaje gushingura babo n'ukundi ikibazo kiremereye kavuga ati byibuze uyu mwana nzamugurira iki urabona ibintu bafatiyemo n'aba mama dusengana baje barareba bataba abana rero bakeneye ibintu byo gufatirwamo aba murasengana barabisiga ubwo rero no kugira ngo amataboneke aranahenze yo niyo mpamvu ariyo natsimbara amata arahenze cyane igikombe cy'ibihumbi 13 kandi bashobora gukoresha ibikombe bibiri mu minsi itatu ntabwo ari ibintu byoroshye uretse gutegereza iby'inuvanga imana yo nta kiyitungura mana niyo yafashe umubyeyi wabo iramwisubiza ni nayo yasize aba bana ko mubabona gutya bashobora guhumeka ubona bisize mu biganza byayo nayo izaho mata yabo azaboneka ikoresheje abantu ikoresheje abavandimwe nezera ko Imana izabikora njyewe ubu nta kindi cyo gukora mfite naricaye ndatuza ubu ntegereje icyo Imana izankorera gusa ubuse ibitaro nta gisobanuro baguhaye bakubwiye biriya batubwiye gusa vuga ngo ibitaro nta kindi gisobanuro bigeze bamwe nta n'ukundi kumpamagara nta n'ukundi kunsura nishyuye ibitaro nyine nabyo ari abavandimwe bamfashije hafi 140,000 birenga turataha ntabwo byoroshye na gatoya hari ibintu hari ibihe nanyongeramo nkumva ntabwo mfite icyo kuvuga cyangwa ntabwo nzi icyo gukora uretse kuba nababwira nti mucyo dufatanye nk'uko dusanzwe dufatanya buriya umuryango ku bantu wenda bazi ikitwa umuryango kwa kundi umuntu aba nko mu cyaro haba bagira baba bafite ibyitwa umuryango abantu baba bagiye bahuriramo cyangwa se umuryango uyu muryango bari umugore n'umugabo n'abana cyangwa n'abana gusa cyangwa n'umugabo gusa n'umugore hagiye baba batarageza amahirwe yo kubona urubyaro uwo nawo ni umuryango murashyigikirana udafite mukamuha ubabaye mukamuhumuriza muri ubwo buryo nifuza ko uhereye ku giceri cy'ijana muza kuyohereza kuri nimero ya Isaac ndaza kwandika nimero ya Isaac ku kiganiro uhereye ku giceri cy'ijana hano ndi kumwe na Chita nawe akunze kumerekeza mu bikorwa byo gufasha nzi neza ko nawe turaza gufatanya tukareba icyo dusiga dukora uyu muryango siko bimeze Chita turafatanya turebe icyo dusiga tugukoreye ari njye narabyaye ari Chita yarabyaye turebe nibura gito dusigara dukoze apana kuvuga ngo twakije imodoka umuntu yashyizemo esanse yaje gusa ntabwo turi abakene si byo no mu badukurikiye umuntu wabashije kugura internet ngo wabohereye ku ijana ntabwo uri umukene ijana rimwe uryigomwe uryoherereze Isaac
turebe ko abana be wabahaye amazina yego nabahaye amazina harumo kobwa yitwa nyirarukundo cyuzuzo ride umuhungu yitwa igabe dierave wasize wahisemo izina rya mama wabo urari uraribaho ahise meze najya mama wabo ndaribaha kubera ko numva ari urwibutsa nsegeye nsegeye urwibutsa yego reka tugane ku musozo kugira ngo tunasubire i Kigali ndabona amasaha agiye nicyo ufite ku mutima wabwira buri munyarwanda urebye iki kiganiro cyangwa wamenye inkuru yawe nicyo ufite ku mutima wumva wababwira ikintu mfite ku mutima numva nababwira ni ukugira umutima mwiza wo kugira icyo urekura kandi no gushimira buri muntu wese zagiye cyakora kugira ngo aba bana turebe ko bakura Imana izabaha umugisha kandi izabaronkesha mu byo bazakora byose yego izabongerere naho bazakura hose ndabyizeye kandi izabikora izabikora byizere kubera yuko Imana iba ari Imana nk'uko wabivuze yo ifite impamvu yabikoze niba yaramutwaye nta bundi buryo bwo kubarera ibona ubuzima urimo ubwiza ukuntu bagomba kuzabaho sibyo niyo mpamvu tugomba kuyiringira tukizera yuko ibisigaye igomba kubikora reka tugane ku musozo w'ikiganiro babwire nimero yawe ya telefone ukoresha nimero yanjye ya telefone ni 0785 73 64 43 yego yanditse kuri ntawiheba Isaac yego turaza kuyandika no ku kiganiro kugira ngo byorohere abantu nyamuneka nta WhatsApp uyu muntu afite nta WhatsApp afite ikindi kandi murabyumva umuntu ukeneye kubona amata y'umwana igikombe cy'ibihumbi 10,000 banywa umunsi umwe n'igice yagura telefone ya WhatsApp abenshi bari ngo urumva ngo hakombye gusigwa umuguriye telefone ya WhatsApp ntabwo ari cyakeneye akeneye amata niba ndi bumusigire nawe icyo wohereza uracyohereza nk'ikiri butunga abana ntabwo turi buguremo telefone ya WhatsApp abo hanze mwihangane nzi neza ko bigorana guhamagara mu Rwanda nibikugora guhamagara wohereza amafaranga ufite kuri road limit cyangwa n'ubundi buryo wakoresha dufashe ibibondo Isaac reka ngo ukomeze kandi nkwihanganishe humura sibyo ntabwo twari tuziranye sinari nzi ko uyu munsi kuri itariki nzaba ndi hano kubaho ni ukubana kubaho ni ugufashanya nk'uko bivuze kandi aba bavandimwe bazakube hafi mu gihe utarakomera kuko igihe kizagera bagenda usigare wenyine ariko nta muri iki gihe bakube hafi ahubwo se mu ijoro iyo barize ubigenza ute kubona ubuzima urimo nicyo kintu ntigeze nkubaza kuvuga ngo mu ijoro iyo barize nta kindi gikorwa uretse kuba aba bamfasha aba bangaba bari hano ntago bahava aba baracyari hano uyu ni mwishwa wanjye hano umugore wa mukuru wanjye uyu ni mama bari hano rero muri iyi minsi nyemeze gutya kugira ngo babe bamfasha kuko njye urabona sinashobora guterura umwana n'ayo mata niyo yaba ari hariya sinashobora kuyamukorera kuvuga ngo ubu ngiye nta kintu na kimwe ndashobora kugira icyo nabakora nubwo bameze gutya sindashobora no kubasigatira urumva rero nuko bimeze hajya ubwo madamu mwamushyinguye ku wa kangahe madamu twamushinguye ku wa gatatu ku wa gatatu ubu turi ku wa kabiri ni ukuvuga ngo agiye kumara icyumweru reka dusoze Isaac mwakoze byonyine kwemera ko tuza kugaragaza ikibazo cyanyu hari abantu batemera ko ikibazo kigaragara kubera agahinda no kutakira ubuzima hano umuntu aba yumva ubuzima nta kintu bumaze yumva n'ubundi nta muntu akeneye kubona imbere ye ariko Imana iri kugufasha tuvugana ngiye numvaga nanjye nacitse intege ntazi ukuntu bimeze nabikubwiye kuri telefone nshimire n'aba bavandimwe wawe n'abandi batari hano buri muntu wagutabarije uwo ari wese watumye ijwi ryaringeraho ryawe ryangezeho mu buryo direct akabazo ka nyuma rero njya mbaza kugira ngo ibintu tubikuremo isomo ibi bintu bikwiye gusigira iki isomo irihe somo bikwiye gusigira buri muntu
kuvuga ngo isomo ariko ibi bikwiye kudusigira ni ukubana neza n'abantu bose kuko ku isi turacumbitse isaha n'isaha twagenda yego tujye tugerageza tubane neza n'abantu bose kuganya wese umwakire mu bushobozi bwose ufite kuko iby'isi byo tuzabisiga kuko nawe yari afite imishinga myinshi yari amfiteho yari afite ku bana be yumvaga nawe afite amatsiko abana be ariko ubu ngubu si we ubariho bafashwe n'abandi n'undi rero nawe ejo ashobora kugenda abe bagaterwa inkunga n'abandi cyangwa se bakazafashwa n'abana bo barakoze bakaza kubera uko bafashwe nabo bakagira umutima wo gufasha abandi yego nuko bimeze Isaac mwakoze cyane kandi ukomeze wihangane Sama rakoze Amen Yego.